ati mu gihe umuhungu yakubwiye yuko ateye inda inshuro ebyiri mutarabana, ati iya mbere yo basi byabaye mutarakundana, ati nyuma y'uko mukundanye aragiye ateye indi, ati ubu deje afite abana babiri akiri umusore, ati nta mugabo urimo mureke. Hello family and friends, tubahaye ikaze kuri Muhoza Real Talk. Twizere ko mumeze neza mwese aho muherereye, turabasuhuje, tubifurije amahoro y'Imana n'ineza y'Imana mukomeze kuba mu bintu byose mukora. Hanyuma rero ntabwo nshobora gukomeza nk'ibisanzwe ntashimiye abantu mwasapotinze channel yacu, umuntu wa likinze, umuntu wa viewinze, umuntu wa subscribinze, wa commentinze, wa reachinze inbox, ikintu cyose uzi ko wakoze mu rwego rwo gusapotinga channel yanjye, gusaba umugisha uvuye ku Mana. Imana ikugirire neza kandi iguhe umugisha. Hanyuma ndashaka kongera kwibutsa abantu intego ya channel yacu. Channel yacu twayishinze tugendeye ku bitekerezo by'abantu bafite inkuru bifuza gutanga, basaba inama cyangwa bashaka kugira abandi inama ariko batifuza kuza kuri kamera. Umuntu wese ufite ikintu yifuza kuganiriza abantu cy'ingirakamaro cyangwa se ufite ubuhamya bwakubayeho wifuza kubwira abantu, cyane ko nkomeje gushimira abantu muri comment mutubwira ngo ibi mbwiye byambayeho, uku nanjye n'uku nanjye byagenze. Bivuze yuko mu gihe nawe biba byarakubayeho tukabivugaho, uvanamo isomo muri comment cyangwa se n'ubwo byendaga kubaho bikamuha warning, kuko mu gihe byakubaho uba uzi uburyo wabyitwaramo kuko wumvishije abandi byagiye bibaho. Kandi n'inama nziza turazibona muri comment rwose. Hari n'abantu baza inbox benshi ndanabashimira cyane bakampa inama zabo. Abantu bose baricinga inbox inama zabo making sure ko zagezeho zagombaga kujya, nzohereza abanyirazo ntavanyemo ikintu na kimwe. Hanyuma rero twakomeje n'inkuru y'uno munsi. Inkuru y'uno munsi rero nayihawe n'umukobwa yambwiye yuko yakundanye n'umuhungu, yamurangiwe na musaza we. Hanyuma musaza we yamurangiye inshuti ye, arangije ambwira ko ari umuhungu w'umwana mwiza kandi ko yamukunze, ko rero abitekereje kumva byashoboka yamwemerera. Ati nkibwirwa na musaza wanjye numvise ari ibintu byiza cyane ko byaturutse kuri musaza wanjye, ndavuga nteka nzabyigeho mbanze mumenye nanjye. Ati ntangira kumugenzura, kumva uko avuga, kuganira nawe ntari namwemerera. Ati ndamuganiriza numva n'umuntu mwiza. Ati cyane ko yaraturutse kuri ari pasi cyangwa se ari umuntu narangiwe na musaza wanjye, nabihaye agaciro kandi ndabyubaha cyane, numva ko ari umuntu muzima. Nuko rero namwemerera urukundo, turakundana. Turangije gukundana bigezemo hagati ntabwo yatinze yahise ambwira yuko afite umwana yabyaye hanze. Ubwo akimara kumbwira ko afite umwana yabyaye hanze, ati nahise numva bincanze nk'umuntu w'umukobwa, ndavuga nti suko ko ubu ndi tayari kubana n'umuhungu ufite umwana. Ati nahise numva bingoye, mbyibazaho mbaza umutima wanjye niba numva ashobora kubyihanganira. Ati nkomeza kubyibazaho, atari ko numva birangoye. Nkavuga se umuhungu ufite umwana ntabwo ejo n'ejo bundi mama w'umwana azamutera hejuru akavuga ngo arashaka ko babana, cyangwa se ugasanga ari ibindi. Ati ngisha inama musaza wanjye, nambwiye nta muhungu wandangiye rero urasanze afite umwana hanze, ubyumva uti? Ko njye numva bingoye, numva ntashobora kubyihanganira, wowe byumva uti? Ati musaza wanjye arambwira ati nubwo afite uwo mwana umuhungu n'imfura n'umwana mwiza ndamwizeye. Ati rwose nanjye nabimubajije ambwira ko uwo muntu nta gahunda n'imwe bafitanye, yuko nyuma y'uko babyarana byarangiye kandi buri wese azi yuko badafite kubana. Ati gusa kuri side ye yita ku mwana nk'ibikwiye, agaprovidingira umwana ibishoboka, atari ko nta indi gahunda n'imwe afite kuri mama w'umwana. Ati akimara kubimbwira numvise ntacyo bintwaye, ndavuga nta kibazo reka nzihanganire, uwo nyine nuko byagenze reka nkomezanye nawe. Ati turakundana. Turangije gukundana ntabwo byagarukiye aho ngaho, kubera ko namwintroducinze kuri famiye yanjye, bibwira ababyeyi banjye, nawe abibwira ababyeyi be, aranyintroducinga iwabo baramenya. Hanyuma n'ab'iwacu nanjye ndamwintroducinga baramumenya. Ati nkavugana nawe, nkavugana n'abavandimwe be, nsa nyine nk'umuntu wisanze, nyine numva ko mfite ahantu mbarizwa, numva nyine biranshimishije. Ati turakomeza turavugana, tuganira, nkumva ibitekerezo bye, numva n'umuntu w'umugabo kabisa. Ati numva n'umuhungu w'umwana mwiza twabana, numva ari umuhungu ufungutse mu mutwe, unkunda, kandi uburyo uyu muhungu yakwerekanye iwabo
ati deja bihita byiyongeraho ikintu kigaragaza yuko yifuza ko mwazabana cyangwa se ko agufiteho gahunda nziza. Ati rero ibyo ngibyo byanteye courage, ndakomeje numva mberimo neza, numva nyine ndamukunze. Ati rero ntibyatinze umuhungu agirirwa amahirwe yo kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ati ariko mbere yo kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ati umuhungu twarasohokanaga pe, ati ni bande bari muri hoteli, ni twebwe, ati tugasohokana ahantu ikintu cyose yari afite twaragisangiraga, ati yarankundaga mukunda, tugatembera, tukajya ahantu heza, tukitanana, ati twari abantu bakundana nyine cyane biri deep, kubera ko numvaga ari umuntu deja nyerekanye iwabo ufiteho gahunda, nkumva n'umuntu dukundana, ati twasangiye ibihe byiza kandi byinshi. Ati ariko rero maze kwerekeza muri US ntago yabaye available kuri njye, ati namuhamagaraga simubone. Iminsi ya mbere yaranyitabaga tukavugana kuri video call tukaganira, nkumva n'umwana mwiza, nkumva niko kundi byari bisanzwe tukavugana. Ati gusa hakabamo difference y'amasaha, akabigera kimwe na kimwe namufatisha cyangwa nakashaka kambura bitewe n'amasaha. Ati ariko mu by'ukuri igihe namushakaga ntago namuburaga. Ati rero byarakomeje bigera aho ngaho noneho aho nsigaye mushaka nkamubura, nkamuhamagara ntanyitabe, nkamwandikira ntasubize. Ati akaza nka nyuma y'iminsi runaka nkabona araje arambwira ati bite, ati nabonye warambuze, ati bimeze bite. Ati nubwo se umuntu ukundana n'undi ashobora kumara iminsi runaka batavugana. Ati mbona arimo aragenda pushinga cyane, ati ndavuga se habaye iki, numva binteye ubwoba, numva ngize ubwoba, ntangira kujya nibaza se uyu muhungu se yaba arahindutse, yaba arabaye nk'abandi bose. Ati nkajya nigunga nkarira ndababara, ati mbura n'imbaraga zibwira mu rugo agahinda mfite. Ati ariko amahirwe ari umuntu uko musaza wanjye nawe yaragiye hanze mbere y'uwo muhungu. Ati musaza wanjye yabaga muri US, umuhungu wa muri US. Ati naca kuri musaza wanjye akambwira ati wowe ntabwo uzi abantu baho. Ati iki gihugu kiba busy cyane, ntabwo ushobora kurenganya umuntu uko atakuvugishije. Ati nta kintu yakubwiye ihangane bizashira. Ati musaza wanjye akanyumvisha yuko nawe ari busy, ati nanjye ari igihe nanjye ushaka kukambura, so ni the same thing. Ubwo yabimbwira gutyo nkumva ndakomeye, atari mu kandi kanya namwandikira nkabona message yazisomye ntiyanshubije, nkumva birambabaje, ndigunga ngira igihe kinini cyo kubabara. Bigeze aho ngaho mbwira musaza wanjye nti barizura muhungu nakinkunda, iyo atankunda bivemo, ati ngenda bihaze, ntabwo nazajya nkomeza mbaza umuntu buri kintu kimwe buri gihe, uko mwandikira ntasubize cyangwa akaza akansubiza uyu munsi ejo akagenda. Ati ndabona ko atakimfiteho gahunda, mfite ubwoba bwo kumutakaza, ariko ndashaka kumenya ni iyihe mpamvu ituma uno muhungu agenda anyavoidinga bya hato na hato. Nuko ati rero musaza wanjye yarambwiye ati nuko bimeze, ati kandi mbwiye ndi kurira mbabaye. Musaza wanjye yarambwiye ati ubwo bimeze gutyo, ko ufite agahinda kenshi kangana gutyo, reka muguhamagarire. Ndamuhamagara muvugishe mu mwanya wawe ibyo ari bumbwire, ndibuze kubikubwira byose atavuyemo na kimwe. Nta kibazo. Ubwo ndategereza, ati nategereje nk'utegereje igisubizo kivuye hese, ati sinakubwira. Ubwo ngubwo umusaza wanjye yaramuhamagaye, arangije kumuhamagara umuhungu aritaba, arangije kwitaba aramubwira ati se bimeze bite, ati ko sister wanjye mbona ari kumuhamagara arira ababaye cyane, byagenze bite, waramuhemukiye, ati kuki utamubwiye ko bidashoboka, kuki utavuze uko byagenze ugakomeza ukamubeshya, none dore akaba ari njye arimo arablamingaho ibintu byose, habaye iki. Ati umuhungu arambwira ati mva nkubwire, ati mfite ubwoba cyane bwo kukubwira yuko nakoze amakosa. Ati ibintu nakoze ndi kumva ndi gutinya kubikubwira, ati kuko sinshaka gutakaza sister wawe. Ati nicyo kibazo maranye igihe, sinifuza gutakaza uriya sister wawe, ati ariko nakoze amakosa, ati sinzi niba nzababarirwa kuko mubikunde. Ati ubwo aramubwira ati nageze ahangaha, maze kugera ahangaha, ati ntabwo nzi ibintu byambayeho, ati hari umukobwa wangushije mu mutego, ati mutera inda, ati ntabishaka, ati kandi simukunda, nta na gahunda mufiteho, ati sinifuza no kubana nawe, ati nawe arabizi, ati nanjye sinzi ukuntu byagenze, ati mbese ndasa nkaho natezwe umutego. Ati none ibyo bintu ngiye mumbwira, ati rwose, ati ntabwo umukobwa nakomezanya nawe, njyewe nkunda ni sister wawe, ati ariko none mfite ubwoba yuko atazigera yemera kumbabarira hejuru y'ibyo bintu byose noneho nkoze, kandi nakoze no mu Rwanda naramubwiye ko mfite umwana akambabarira. Ati none bimbayeho nanone ntihagenda biti. Atakibimbwira ndamubwira ntumva rero nkubwire ibi bintu umuhamagara bimwibwirire ngo bivugane, ati choice ni iyi, kubera ko ku bwanjye nta kindi kintu nakubwira, ntabwo namenya ngo arakubabarira cyangwa ntakubabarira.
choice ni iyanyu, mwe mubyivuganire ubwo muramenye uko mubigenza. Ati ubwo yahise ampamagara arambwira ati sha, ati ibi ukuntu bimeze, ati simbizi, ati ko umuhungu yambwiye yuko ati yabyaye undi mwana hano, ati yateye undi mukobwa inda barabyarana, ati niyo mpamvu igiye kwavoidinga, ati kuko yumvaga yarabuzahera ngo akubwire ibyamubayeho. Ati yambwiye ko ari accident, atari kujya ku giti cyanjye aho bigeze ubu nta kintu kimwe nshobora kukugiramo inama, choice ni yawe. Niba uhitamo kubana gukomezanya n'uno muhungu, it's up to you. Niba wumva ushaka kubivamo nabyo ni uburenganzira bwawe. Ati amahitamo ni ayawe, urihitiramo niba ushaka gukomezanya nawe cyangwa niba ushaka kubivamo. Ati njye ku giti cyanjye nta kindi kintu nakubwira uretse kukubwira yuko amahitamo ari mu biganza byawe. Ati akimara kumbwira ibyo bintu, ati nese numva ntaye ubwenge, ati ntumutwe, ati numva mbuze amahoro, numva mbuze ubwenge, nibaza ibintu n'umuhungu ankoreye, ndabitekerezaho byose, ati numva umutima utabashije kubyakira, ati numva birambabaje cyane. Ati hadashize umwanya numva nawe arampamagaye, ati sinifuza kugutakaza, ati ariko kandi ibyo bakubwiye ni ukuri, ati nawe uzombi mbivuga, ati ariko ndasa nk'uwaguye mu gishuko, ati biriya bintu rwose ni umuntu rwose wagambiriye kubinteza, ati ntabwo ngewe nabyifuzaga ko biba gutyo, ati ndagusaba imbabazi, ati mbabarira, urabizi ko nakwerekanye mu rugo niwe nteganya, ati ndagusaba imbabazi, mbabarira, nzaze twimariye dukora urugo rwacu. Ati umuhungu yabimbwira nkumva neza asa nk'uri gutera icumu mu gisebe, ati ndababara cyane, ndababara njya mu rugo njya kubibwira mama. Ati nkimara kubibwira mama, mama arambwira ati mwana wa, genda umuntu uzi Imana. Ati mu gihe umuhungu yakubwiye yuko ateye inda inshuro ebyiri mutarabana, ati ya mbere basi byabaye mutarakundana, ati nyuma yuko mukundanye aragiye ateye indi, ati udeje afite abana babiri akiri umusore, ati nta mugabo urimo mureke. Ati mama arambwira ati bivemo umere nkaho bitegeze bibaho, ubyibagirwe, uri umukobwa mwiza, uzabona undi mugabo mwiza kandi ugukwiye. Ati ariko mama amaze kubimbwira njye ku giti cyanjye maze kwitonda niherereye, ati mbura amahoro kumureka, ati kubera ko ndamukunda cyane, ati ntekereza uburyo nzongera gutangira none ubuzima bw'urukundo, ati nkumva njyewe nakunze ni wa wundi, nkumva ntashobora kubivamo, nkumva ndamukunda cyane, ati ariko nkumva umutima urambwira uti bivemo, undi ukambwira ngo komeza uramukunda, urabizi ko umukunda, mubabarire, ihangane umubabarire. Ati ubu ndamukunda byo kubeshya simbeshya, ati ndamukunda pe, ati simbabeshye kugeza n'uyu munsi njye ndamukunda. Nk'uko umutwe umwe utihagije niko nifuza yuko nanjye nagirwa inama n'abandi bantu muri bwumve kino kiganiro, mukambwira ese uyu muntu koko nkomezanye nawe, ese uyu muntu mureke, uyu muntu bigende bite, ko njye numva nkimukunze ariko ni ka kandi ko gukunda nkumva ndamukunze, ariko natekereza ibintu hamwe nkumva nabyo birambabaje, none kubyakira birasa nkaho byananiye ngo menye decision y'icyo ndi bufate. Atansaba imbabazi buri munsi, anyandikira buri munsi, wa mwanya wose yari yaratakaje ubu ngubu wose yarawugaruje, yirirwa ampamagara anyandikira, atariko umutima wanjye wabuze icyo gukora. Ngayo nguko rero inkuru y'uno munsi niyo ngiyo twahawe, aragisha inama ati mungire inama, ese uyu muhungu mubabarire, uyu muhungu nkomezanye nawe, uwo wabaye ari wowe bikakubaho wabigenza uti, ubaye ari wowe wabigenza uti, hanyuma umugire inama ubyishyizeho, cyangwa se ari umuntu ukunda cyangwa se ari inshuti yawe, ari umuntu w'inshuti yawe ukugishije inama akakubwira ati ndi muri case imeze gutya, wangiriye iyihe nama, uko wumva wabigenza wabitubwira muri comment. Nawe aradukurikira, waduhaye ikiganiro araza kuza muri comment, arasoma ibyo mwamwandikiye, araza kubibona, hanyuma bari buze inbox, namwe murabizi nk'ibisanzwe message nziforwardingira abanyiri ibiganiro, bigakomeza gutyo nyine tugakomeza tukubaka sosiyete, bitabaye ngombwa ko twemvovinga amasura abanyiri ibiganiro se cyangwa abantu bumva bafite icyo bifuza kuvuga, atari ngombwa ko twemvovinga famiye zabo, atari ngombwa ko umuntu azanga ngo akubwire ngo ufite ikibazo kiniki kugira ngo ube wamugira inama, araza akatubwira icyo yifuza kuvuga tukakimuvugira, cyangwa se akicara aha ngaha akaba yakitubwira, tubaye twegeranye nkabikodinga yicaye nkakibahereza. Bidakunze nanone si ngombwa ko wa muntu ari buze aha ngaha ngo aze kuvuga, ngo azane isura ye, ngo atangire involving izina ry'umu boyfriend we, azane izina rya musaza we, rya mama we, kugira ngo mukunde mumuhe inama. Ibyo rero bituma abantu benshi bangirika aho kugira ngo bakire, ugasanga bamwe barababaye bati wagiye iki kuri kamera, wagiye iki kuvugira biriya bintu, kuki wakoze biriya, ugasanga kugira ngo ahabwe inama z'icyo yashakaga ahubwo harakomeretse kurushaho. Iyo niyo mpamvu nyamukuru yatumye dukora bino bintu twe dukora. Hanyuma rero ndabashimiye
ndabashimiye ko mwakomeje kutwunganira mu buzima bwa buri munsi, kandi ndashimira inshuti nakuye hano kuri YouTube. Ni ukuri ndabashimiye cyane, muri inshuti nziza, muri inshuti z'umumaro, mwangiriye inama nyinshi cyane, mwangiriye inama zinyubaka, mwambere abavandimwe, mwambereye inshuti. Nkomeje kubashimira kandi turi kumwe, muzajya mukomeza mumvugishe, munanyunganire muri byose. Ndabakunda, muri abantu beza, muri abantu b'ingirakamaro, muvura imitima ya benshi mutavuze, mwanditse gusa cyangwa mumpamagaye nkabahuza na ba nyiri ibiganiro. Ni ukuri muvura imitima y'abantu benshi mu nzira imwe cyangwa se izindi. Ndabashimiye cyane ku buryo mukomeje gukora. Imana ibahe umugisha. Turi kumwe, muze kugira ijoro ryiza n'amanywa meza aho abantu hose uherereye. Wumve ko tukwifurije umunsi mwiza from Muhoza Real Talk. Bye.